Kabarahari. Kabarahari nibo gusa, apana kariya kare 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 kare. Enda rero. Enda sha, umva kavunitse we, pole. Bwenge, reka tubegere noneho turebe icyo baba babaye. Reka tubegere turebe ko hari icyo twabafasha. Sha muto, ihangane basi, wenda kari buze gukira. Nikamara guhora karoroha, sibyo? Avunitse ate uyu muntu ko mbona babaye cyane? Bigenze bite? Sha nyine uyu muntu twari turi kugenda, nuko rero aratsikira ahita avunika. Aravunitse? Aravunitse. N'akaguru. Ni akahe kavunitse? Ni aka? Kangufashe igikapu, kangufashe igikapu. Ni aka ngaka? Yo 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 yo! Ubuse aho? Ni igufwa ricitse se? Ubona katangiye kubyimba. Ndabona Nimudufashe abyimbirwa nukuri kabisa. pe, nimudufashe, kabyimbye kandi amerewe nabi, namwe murabibona. Ni ukwihangana rwose. Mbega umusore mwiza! Sha, mfasha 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 kugira ngo noneho tube twamujyana mu rugo. Mumujyane, uransanga ubwo mu rugo. Ndagusanga mu rugo. Sawa, mumugeze mu rugo. Mujyane wenda turebe Sawa. ko yakoroherwa. Ubu si icyo wakibara sha, sinakigutsinze. Ubu izi ni inka ebyiri ngiye kukurya, niko sha shina sha bo shaka icyuma. Ay, urazifunze urazifunze. Twabikinye kera shawe. Ariko se kuba utarambwiye mwa, narumvise ngo ka gakobwa ngo ko hirya y'iwanyu ngo wagiye ngo kugasura mama wawe karagukubita. Mfashe izi iyi story, ntabwo nayigukoze. Sasa zanjye ugenda neza man, Zenda nifunze. Twe tunabyibonewe. Zenda nifunze nk'iki. Nsanga iyo umumere ngo ari guteka. Umusaza. Izi bintu byambayeho. Ndicara mu nzu wana, ndicara nyine ndabyimba gutereta. None je Wana fresh. nikozeho agatentire kari kakiri fresh, ewana ndi ku cyangwa. Izi bintu byambayeho. Mere yarinjiye. Ngo ah, ngo aka kantu kifashe nk'akabari. Ibandi ni Naragiye kuzana inkoni mpita nca mu ruhago. Nzongera gutereta njyewe mwene muzima. Bisobanura, reka narakubwiye bana, biriya bintu ni iby'abantu bakuru mwana. Nawe nise ntiyanteye indobosha. Mbese ubwo uri kumva mwana utamwaye? Ntabwo na poste nsigaye postinga. Biriya bintu ni iby'abantu bakuru mwana, twe turacyari bato. Bakambwira ngo sha nkureke. Abasitari n'abana kambwira abagabo namukwizeye. Ndamuhamagara ntivuwe nkubwire mufitiye agakuru. Wanditse waguru w'inzobe w'inzobe. Sha, muri iyi minsi bo muri byago mfite n'ibyaha ni nk'iby'abantu. Biriya bintu wabikuyemo mwana, wabivuyemo ukabivamo. Umva se, uzi amahano nababwiye? Bakambwira ngo sha nkureke, nkagutwara nk'ikirahuri nk'inkomene. Uri kumuririmbira se? Sha nyine yuko namubwiraga tu, ariko uzi ijambo rya nyuma namubwiye? Sha namubwiye turiya nakwizeraga wari impyisi mu ncaburi, ngenda naseka. Umva nkubwire mwana, njye rero ahantu sha, aho kugira ngo njye gutereta mwana nkiri mutoya, kina mani. Kamurye mwana, na njye nakimenyera damu bikagira inzira, nkajya nikinira n'abantu b'abagabo mwana. Rero kamubwire mani, buriya utereta ni byiza, ariko iyo wariwe indobo. Mwana, ibyo kugira nzababare nkawe nyine Wibaze kugira ngo ngiye nyine nipfunga nikoze ku cyangwa iwana salo, nakomye abantu bose bari kuniya, bari kuvuga ati turebe menyo inama mama cyangwa uruganda rw'icyangwa, ningerayo umukobwa avuge ngo ah, uzwi nawe kundeba iyo bita jomeri 1 2 3 4 5 6 7. Ako umva ibyo mbigusobanurire: jomeri 1 ni uguhera ku mano. Hasi. Jomeri 2 noneho dore ufite amasha, cyakoze ufite amano mabi, ni uko utambaraga akamabiri. Jomeri 2 3 4 5 kuzamura akageza ku musatsi no ku kananwa. Urumva yarandebye, ndavuga ati ndamutse ndi filime noneho naba ndi jumonga kuko Ariko mva nkubwire sha, n'ubundi n'ubu ngubu uracyababaye pe, ni ariko ko utari gukina watsinzwe. Kuganira n'ibipiti niko bimera mani. Akasobanura. Umunsi wakubise indobo ukakuraho uwo musatsi ukamanuka. Bankubita indobo nkiyogoshesha. Igabanya amagambo. Mwana, njye ntabwo bantera indobo mwana, njyewe si ko nzatangira gutereta ndi mukuru. Man, umfashe kadara. Erega iki cyuma ndakizi, nibyo nakubwiye ukagira ngo ndiyembe. Oya mani, ubu se ubu iyi ntabwo Do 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 do, ni dane wayibonye, ariko ntuvemo ntuvemo, uri umuntu mukuru, ntuvemo, harabura Mwana umwanya. Ari gukomanga mwana, ari gukomanga. Cyangwa ndi kugutsinda ukumvirana sha. Ajye kureba umuntu mwana ukomanze. Siko Mwana. Nanjye mwumvise mwana, ntumpindurire inka. Yego, mwana. Ndaje nkomeze ngutsinde. Nari bitu. Ah, bite Bwenge? Ni sawa. Amakuru se? Ntari bito. Ah, Muhirwa araharira? Arahari, ari ahantu yaganye, ariko mu kanya yarariyo. Ah, ntacyo, tugenda mutegereza. Tugenda Ntari bito. mutegereza tu. Sawa, ntacyo. Ubu ntiwampinduriye inka mwana. Kanya amagambo mwana. Aha. Ako si ubu umukino muri gukina witwa mukera. Bakita damu. Iyi mikino rero mabwire najyaga nyibona kuri interinete, ntabwo nari nzi ko yageze Ahubwo inahanga. se uyu nguyu uri kubikubwira arabizi? Reka rataba njye. Ubu uri kumutsinda. Namuga. Uzagaragaza ko uri kumutsinda ni ikihera. Naje hano nkwereke. Asima ko ufite amagambo menshi. Oya, ariko uri kugaragara nk'uwatsinzwe koko. Oya, uretse gukina hanze njye hano kujya n'itegeko. Ibya chance. Sinyitamiye. Do do do. Ubu arariye, ubu murariye. Ubu ngeze dani. Ah, iyi mikino ngiye mwene muzehe ntabwo nayishobora. Ngase nawe pfa kurya akangakara. Gukina n'abapeti rero mani ngiye ni ibyanjyaga Si mani. uno mufite imana. Uzasanga ukendukera kamamaza ngo wanaye ngo njyaji ngo nararikomye ngo nararikomye, gusa abakobwa nakomye wowe wa. Ubwo se uratereta amana? Yahoze abakobwa. Yahoze ambwira ngo bamuteye indobo ngo ari Eh? wakina. Kuki ugira amagambo nk'aya mpuriye comokoza? Wakina. Ibyo ntabwo nakundaga mani. Barabikomanga mani nanone. Ntabwo umuntu undusha n'ubikomanga. Ariko shaka kugutsinda ukumvira. Ariko ubwenge nawe ndikumva hari umuntu uri gukomanga. Umva Ndetse undebe. n'ubwenge si ibyo nuko ubwenge uri na buswa. Genda urebe wasanga ari imihigo. Rata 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 undebe nta bana barahema. Oya, ndabwira. Undebe ntampindurire. Ndazireba, ndazireba. Sawa. Karibu mu rugo, mbazanira udutebe mwe mwicaye hanze. Nta kibazo kizahita. Karibu ni mwicare. Murakoze. Inka zanjye ubu ntiwazihinduye. Ziba ndebeye. Imwe, Wiki ebyiri, wampinduriye inka sha. gatatu, Wiki kane. kane ntabwo wari wambaye, witonde nijya ugiye gukina. None se Bwenge, Karame. amakuru? Ni meza. Ndabona mwibere mu mikino. Turi gukina nuko ari kunyiba. Cyangwa ukora kugutsinda. Ntabwo yansinda njyewe, iki kintu ndakizi ni uko ahubwo yanyibye. Naje kubafungurira mpindurira inka none ndiye inka nyinshi. Ewe. Mutangire. Se wa mugani dutangire. Ariko rero Bwenge, katukubwira icyatugenza. Mumbwire. Mihigo ariyo. Yavuye hano avuze ko agiye hera. Ariko muri aka kanya ntawe uriyo musige ubutumwa. Nawe uriyo yagiye hese? Nyine yasize ambwiye ngo hari ahantu agiye, ngo nyine abantu baramushaka ngo basige bambwiye icyo bamushaka. Ntabwo ari buze vuba. Nyine yasize ambwiye ngo abantu bari buze bamushaka ngo basige ubutumwa. Ubwo rero namwe mwasiga ubutumwa. Okay. Cyangwa se mukazagaruka ariyo. Oya, nta kibazo, twatuje kumushimira. Mubwire ko mwari muje kumushimira. Yatugiriye neza dukora ku nzira twari turwaye atugirira neza. Ese wa mugani we ndabona nsa nk'ahantu nk'ubaza ahantu. Uri kubona amaso atari bwo tubonye. Sinzi nimba hari uwari uguye mu kiraro, nimba ari inka yari imwishe, nimba yaravunitse, sinzi, ariko ndumva narababonye ahantu bitameze neza. Yaravunitse ni njyewe. Niwe wari wavunitse. Kakaguru kawe karakize. Dore karakize. Ubu usigaye ukandagira neza. Neza cyane. Gutya ntabwo uri kubabara. Siko wakize, Imana ishimwe. Karakize tuvuye iriya hose nta kubabara, karakize pe. Ubu mwari muje kumushimira kubera yabafashije. Tuje kumushimira, yaradufashije adukura ku nzira aradutabara. Umubwire ko twari tuje kumushimira tukamubura, gusa mukuru wawe ni umuntu mwiza, gusa Imana izamuha umugisha. Ni umuntu mwiza mukuru wanjye, rero abantu benshi baramukunda. Buriya rero nanjye nzaba nka mukuru wanjye, mba umwana mwiza. N'ubu ngubu rero ndi umwana mwiza. Bwenge rero ubu turagiye. Muragiye mutamubonye? Tutamubonye, ariko nyine turagutumye umudushimire. Ubwenge yarakoze, Imana izamuha umugisha. Nta kibazo ndamubwira. Umubwire pe. Imana imugirire neza. Ndamubwira rwose mukuru wanjye ni umuntu mwiza. Biriya ni ibisanzwe gufasha abantu. Mwiza pe, biragaragara. Ndamubwira nta kibazo. Ubwenge rero nawe uzabe nkawe. Njyewe ariko njye nzarushaho njyewe se. Uri umunyamayeri. Njyewe? Izina niryo muntu. Ndahira. Ni ukuri. Oya rero ntuzabikurikira. Ni ukuri ntabwo njye nzaba umuntu mwiza. Reka tugende rero. Nta kibazo ko nze njye gufunga. Ndamubwira rwose ndamushima. Cyane. Mubwire ko mwamusuye. Mubwire ko ari abakobwa babandi yafashije bamusuye. Ajya we kandi nawe wari uhari. Yes, nari bari sasa nababwiye ngo njyewe narababonye. Kenje Wabonye se? Ako kudakina mwa. Sha. Mwana mwe mwarangare bari abakobwa. Kenje. Yes. Abakobwa sina. Hano babonye se? Mana ro wakunze musa. Amfa bireke. Ko namuna gumira Ariko amazi Kenje, reka ngende nzagaruka kubareba tu. Uzagaruka kuko rero ari abakobwa se. Wumiwe. Shawe Wumiwe. genda. Reka ngende. Ubwo uzagaruka uje no kureba mihigo nye. tu. Nari. Nawe akubwa tuzavugana. Na uzagura akantu. Si ubizi se. Nari ngaho Reka Maze ngende. kubyibasha. Usiga ukinze. Eh. Sawa. Kamurye sha. Tuza kurye. Uretse mana uretse gato. Bari abakobwa muraziranye mana. Mani bari abakobwa nyine twahuriye mu nzira bavunitse Mihigo arabafasha nyine uriya wari wicaye nka hano yari yavunitse akaguru nyine Mihigo n'uriya mukobwa wundi wari wicaye hano baramusindagiza bamugeza mu rugo nyine bumvishe ko ngo bari baje kumushimira tu. Mana nyine tu. Uraho urazi kumubwira yuko bahageze ntari mana. Ndamubwira ntarebe tu. Umva ahubwo mwana ntekereje akantu k'ubwenge. Umva ni umushinga uzajya byahatari. Byadanje. Umva byahatari. Aho ubwenge uzi ubwenge Umva nkubwira ubundi. ukuntu Nuko ukiri muto ukigira utugambo twinshi. Ubwo noneho nimba mukuru ubwenge buzahita bwikuba aka. Wewe vuga niba uzambwira nta. Si ureba ko bano bakobwa bari baje gushimira mukuru wanjye. Urumva? Rero bariya bakobwa nibagaruka. Naremi wagiye akunzemo umwe nagaruka.